Nanjye ubwo naje. Sawa. Yesu ashimwe mu. Hey, Yesu ahimbazwe. Amakuru se? Amakuru ni meza. Ndabona wahageze kabisa. Nawe ugiye muri cya giterane se? Niho ngiye. Abandi ntibarahagera se? Reka tugereyo turebe yuko baba bahageze. Buriya nuko utabizi, uriya mupasiteri genda remeye ukuntu bamundaye. Yampaye nka data. Ejo bundi yasengeye umuntu. Ubu afite imodoka ebyiri. Cyane se koko? Ubwo uraje umbwira ngo nta byaha byanjye byose byatabinjira. Noneho bigisekeje. Iyo uri mu busambanyi arakuhita ubyibagirwa. Ese ubu ngubu akarana nanjye kuko ntabwo kari kongera kumpara. Kari kongera kumpara. Cyane. Ngo njye narabiretse. Kare. Ubu ngubu natangiye kwihana. Ubu ngubu amavuta yampaye. Ubu amavuta yangezeho. Naho nanjye yari kuntonyanga. Genda urebe. Koko yego ko mana yanjye. Naho bigeze. Yesu ashimwe, Yesu ashimwe bene. Ahimbazwe. Muraho neza. Yo murakomeye. Namwe mugiye muri cyo giterane. Natwe tuje kureba umupasiteri. Uriya mupasiteri ariko numvise ngo asize amavuta. Afite amavuta koko se koko? Uriya mupasiteri ngo ameze neza, nanjye ngiye kugerayo ndebe. Uravugisha ukuri. Njye narabyumvishe, narabikurikiye neza. Noneho rero dore ikintu ngiye kubabwira. Reka tugende tugere mu giterane kare. Ubu ndumva nanjye itangiye kuzura umwuka. Niyo ndirimba ka karirimba. Yabikoze kera iracyabikora. Yabikoze kera iracyabikora. Yabikoze kera iracyabikora. Nubwo turategereje. Yabikoze kera iracyabikora. Turacyategereje n'ubundi izabikora. Yabikoze kera iracyabikora. Allo. Ubu tuvugana agakoti nakaroshyemo agakweto nagashyizemo, ariko reka nkubwire mfite ubwoba kuko ibintu ngiye gukora ibintu baninye ariko nibamvumbura ko ndi umukozi mu rugo bindi, ariko ndabikora sawa. Pasiteri ko yatinze ngo atugeze ijambo ry'Imana, ngiye nkeneye gufashwa. Reka dutegereze turebe, mu kanya ashobora kuza. Reka dutegereze. Ariko buriya reka tube dutegereje kuko ngewe nkurikije ibintu maze iminsi mbona n'ibyaha maze iminsi nkora. Ndi hano no munsi ndagaswi. Agaswi nyine. Inkoko man. Yego zugo urumva agaswi ni igiki koko? Kinkoko? Ibaze nawe nyine. Ntacyo bene nda. Reka twakire Yesu se nk'umwami wacu. Pasiteri ahubwo buriya tumutegereze. Reka tumutegereze araje. Pasiteri araje. Yesu ashimwe muvandimwe. Sese sangayera. Yesu ashimwe muvandimwe. Ahimbazwe pasiteri. Yesu ashimwe muvandimwe. Oh, ashimwe cyane mbashyo. Amashongoro. Oh, pastor. Uraho neza ngo. Yo pastor, amakuru yawe ko watinze ko. Ntamunyihanganira nagize ibibazo byinshi. Ahantu muri biro narindi nagize ibibazo byinshi ariko ntihanganira. Nawe ubundi se pastor, urugendo rwagenze neza. Urugendo rwagenze neza nta kibazo. Namwe mumeze neza, mumeze neza. Buriya rero Beti iki giterane mwari mwadutumiye twagira ngo nyine ikibazo muri mwebwe, ikibazo ndi kubarebamo. Imana yambwiye ko harimo umurozi. Kuki? Kristo.